Murakoze kumpa ijambo. Nitwa Dr Hanyigwimfura Jean Damascene, ndi umuyobozi w'ibitaro bya Masaka. Mu by'ukuri nk'uko mubajije koko abafite ubumuga cyane cyane ubumuga bwo kutabona bagira ikibazo cy'uko amaso n'urumuri umubiri wose burya kugira ngo ukore ubeho neza nuko ubasha kubona ibyo ukora. Iyo wagize ikibazo cyo kutabona rero ibintu byinshi bisa nkaho bihagaze mu buzima, ariko ubwonko ntibuhagarara, ubwonko buhora bukora. Kugira ngo wabonye abantu bari hano, hari orchestre icuranga, bari abantu bafite ubumuga bwo kutabona ntabwo babona ariko baracuranga neza cyane, uturutse hanze ntiwanabyumva, ntiwanamenya uko bafite icyo kibazo. Nubwo n'igero ndi kuguha, wabonye bari abantu bari gukora massage, uko bari kuyikora neza cyane banagusobanurira, nikwereka ko uretse kuba batabona ariko mu buzima bagifite akamaro. Ikiriho rero nuko nagira ngo menyeshe n'abantu ko umuntu ufite ubumuga ubwo ari bwo bwose, cyane cyane nk'ubumuga bwo kutabona, ni umuntu nk'abandi, ni umuntu ushobora gutanga umusaruro no ku gihugu kandi nawe akitunga akibeshaho. Uyu mushinga rero uyu munsi twatangije wa massage ni nka training, ni ikigo cyigisha bano bantu bafite ubumuga bwo kutabona, byatangijwe hano i Masaka, ariko ngira ngo wabonye ko bano babaye trained, bafite ubumenyi, bashobora no kugira icyo bakora, bakaba bakora ahantu hatandukanye, mu mahoteli, mu bigo by'ubuvuzi, ariko ikigamijwe ni uko hatreningwa, higishwa abantu benshi batandukanye bano bafite ubumuga bwo kutabona, kugira ngo nabo babashe kugira icyo bimarira ejo hazaza. Murakoze cyane.